ngiyi ya nzu mwana, ngiyi ubona ko ifite amabati meza cyane, ngiyi pariseri rwose 25 20 300, umuhanda nguyu, karitsiye ngiyi y'abaturanyi, aba bose ni abaturanyi, ubona ko ituwe cyane, ni ahantu heza, ariko bwite inzu ni iyi. Iyi ngiyi ifite umuhanda nta kibazo, umuriro urahari, amazi nta kibazo, urabona nta kibazo, umuhanda nguyu, abaturanyi ngaba, urahabona ko ngiyi iyi rwose nta kibazo.